ko iyi mbunda niba ari dayimoni wayihashyize, niba ari abantu bayihashyize, birashoboka ko abantu binjiraga mu biro batayibonye, noneho igahita urabona nyine ni umusinayipa wabaga iriho yahitaga agira akabona aramwanduye noneho yamwandura hakinjira undi atayibonye nawe ikabira mwanduye. Noneho rero uyu musaza uyu mutarama Revera Pasteur Ndayizeye Isaie byoroshye, ariko iyo ubona ikubita Samweli, muzi uburyo Samweli abakristo bamukundaga, muzi uburyo Samweli yirindaga, niba hariho abapasitoro n'abashumba b'inyangamugayo, umusaza Samweli bwere bw'itorero ngira ngo yari umuntu rwose w'icyitegererezo. Na n'uyu munsi ujya wumva nk'abakristo batebya bakavuga bati Samweli bwere bw'itorero twabuze umuvugizi, ati bose bazakora ariko ntawe uzakandaza ikirenge mu cya Samweli. Wenda turavuga abaje nyuma ye, kuko ab'inyuma ye wenda Samweli nawe yabagiraga ikirenge, ariko iyi mbunda ntabwo yitaye ku gukiranuka kwa Samweli, ntabwo yitaye ku bunararibonye bwe, ntabwo yitaye ku gikundira afitwe, yari afitiwe n'itorero mu byiciro byose. Yagize gukubita mu ngusho mu masaa 3 za mu gitondo, baravuga Samweli birarangiye. Akimara kuba umuvugizi ashobora kuba yaramanjije akafata imbere y'uko mva mu rugo ngomba kubanza urabona n'abasirikare bagiye kugaba igitero barabanza bagafata za jomeri akabanza akareba aho bageze, bakanakora n'iperereza, bakamanza bakamenya se aduyi ni yihe mbunda ikomeye akoresha. Birashoboka ko rero Ndayizeye Isaie Revera Pasteur mushumba wacu, birashoboka ko yamanje agaperereza akamenya iyo morotsiye ndetse n'umuntu waba yicayeho, akagira gucya nawe akajyana cya katerepurari cyangwa se akajyana cya misire, agahita kubita akagira gute akegura. Niba umuntu wari ukiceho yarajyanye n'ab'indembo ntago mbizi, bamwe ba mbere bagiye, niba yarajyanye n'ab'uturere ntago mbizi, niba umuntu wari wicaye, wenda n'abantu banatwarikiye muri comment batubwire, kuko iyi mbunda wenda turi kubivuga mukanyabona ibintu kandi ntabwo ari isasu, ni nka cya misire nicyo kidatwara umwe, kuko barakubise kirarimbura umuvugizi wungirije, kirakubita kirarimbura, cyamucuranguranye n'abantu akangari. hajya Sibomana nawe burani, noneho Sibomana ngira ngo wenda induri birashize abarinjiye mu biro na Tom, hari abantu bihagazeho ku byo twavuga tuti niba hariho n'urasa ngaho umva ko arasa Tom. Ngira ngo na n'uyu munsi ntabwo tuzigera, ntabwo twari twabona umushumba cyangwa umupasitoro ufite igitinyiro. Buri hari abantu ngo babayeho Bibiliya ivuga bari bafite igitinyiro gikomeye ku buryo nyine no guhagara mu maso yabo ukarebana nabo ku buryo bavuga ngo Mwami Nyagasani. Tom buriya ngo yari afite igitinyiro ku buryo Tom iyo yavugaga ngo aro, waravugaga utaro, yavuga ati tse uturakire. Tom ngira ngo nta muntu ashoboraga kuba yavuza ijambo avuze, mbese yari nka pape. Ariko iyi kati bushara butera yarahanyaje umwaka wa mbere bamushyira muri tageti, hanyazo wa kabiri bamushyira muri tageti, uwa gatatu bamushyira muri tageti, byagiye kugera umwaka wa 4 kabisa ibipimo byuzuye igikompura bakiramutabita imujyana na Sibomana agenda ibatimageragere ibatimageragere umva yareka amabwire banyamasengesho. Nyamara hari igihe haba ari akazi ko gusengera cyane. Iyi ntwaro Sibomana aramujyanye na Tom bataye mageragere mu gitondo cya kare tugiye tubona haje Karuranga yiviriye Musanze mu ntara y'Amajyaruguru, ari umushumba wungirije w'ururembo rw'Amajyaruguru ushinzwe ubuzima umushumba w'ururembo yego ushinzwe ubuzima bw'itorero, umugabo mwiza rwose ufite ijambo ry'Imana huzuye umwuka wera. Araje yicaye hariya Kimihurura, nimba ariho manza ariho cyicaro cyari
hajya buriya Kimihurura buriya nka misile yarasa Kimihurura wa yesitara Kimihurura misile yaharasa rero buriya rero urishyira hano hejuru y'urusengero hariya kuri oya ntabwo washyira hepfo mu myembe kuko hepfo mu myembe yaba ari hasi ibipimo hakurya mu musozi wo hakurya hakuno ya Kimihurura uyishyira hariya kuri wa musozi wo hejuru ya Kimihurura none ubundi ukayiregera neza ireba hasi neza ku cyicaro niho uyishyira ku buryo cyangwa se ukayishyira hano hejuru ku kanogo buriya Karuranga yarabaye n'umusirikare ujya no mutembo ahubwo yaje afite bati we wenda azayikusha ariko umuntu wari warahateretse azi gupima iramuterura hajya buriya Karuranga nawe yamutayemo se Karuranga yagerageje kwitonda aritonda aritwararika nta mupasiteri ntabwo yigeze yimika abantu ntabwo yigeze yongera paruwase mbese yagerageje kwitwararika avuga ati wenda nubahiriza ibiriho abashumba b'indembe arabareka uturere arabareka amaparuwasi arabireka mbese yigira umwana mwiza arahemba yitwara neza ariko uhongera ntuza ngo amarika bajya baca umugani ngo uhongera ntuza amarika noneho yewe umwaka wa mbere umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu sibyo 2018 2019 Karuranga yatangiye muri za 2017 hafa na 17 batomu bavuye 2016 bari bagiye kugira 5 kuko batangiye 2013 2014 2015 bari bagiye kurangiza manda Karuranga kuko yayoboye amezi 8 yarasigaye ya manda baburaga amezi 8 ayoboye rero nuko aratorwa byavuzweho rumwe ngo twavuze mu kiganiro cyacu cyabanje nuko aratorwa amaje gutorwa rero ariko umusinayipa amushyira mu bipimo aritwararika ntiyakoma rutendera abashumba b'indembe arabareka akajya akora mitasiyo yo kuzama paruwase ariko biranga abahemba neza agira gucya tugiye kureba kare mu masaha y'ikigoroba ariko burana kubwa Karuranga nibwo abapasiteri bafataga cyane Karuranga yaragerageje abapasiteri uko wasanga umupasiteri ahana ariko Karuranga yaragerageje abantu bakanavuga hagire n'ikintu abatwara cyane Karuranga yajyaga no mu itangazamakuru akavuga Karuranga nubwo nta bintu bidasanzwe yakoze by'impinduka ariko we yangaga ikintu cyatuma hagira abamuhagurukira ariko biranga byose byaranze se kati bushira mu yari ihari mbunda yari ihari hariya hafi twagiye kumva nyuma ya saa sita ireba mu marembo ya Kimihurura nibwo inkuru y'incamugongo yakwiriye mu ndembo zose ati na Karuranga bimubayeho ntabwo yo bungira ngo urokinga yashyizemo nk'ebyiri diregite kuko yahise ishitura biro nyobozi yiti twara indembo zose dukubise mu rurembo rw'amajyaruguru bati yagiye yaje ari Misiri dukubise mu majyepfo ati nawe iramuhitanye dukubise mu burengerazuba ati naramurashe dukubise mu burasirazuba ati naramukubise dukubise kwa regional w'umujyi wa Kigali ubwizo zari zestaye zabarasiye rimwe nimwe yabarasiye rimwe yari ifite ibipimo ubwibe nabo bagenda gutya abaragiye ariko rero ndayizeza yiwe yaje ayikuraho ashobora kuba urabona ko yaraje ahita avuga ati niba ari yestaye ku karere manza yarahishuriwe ko umusinayipa ashobora kuba yestaye nko ku karere cyangwa nko mu ndembo aravuga ati reka manze nsenye ibirindiro abagize gukibirindiro 30 agize gucya arabishiye agira guki ibindi birindiro bisaga 5 bikomeye nabyo barabirimbuye rangije yubakira agira guki ibirindiro 440 abarabishenye arangije yubakira nawe ibirindiro bye birindiro 9 rangije kubitona ibindi 140 avuga ati paruwase ni 145 indembo ni 9 ahandi hose ni imidugudu hajya mbere burazari zingana paruwase zari 415
paruwasi 415 arazihindura arazigabanya hasigara 10 yazijana na 40 yakuyeho hafi 300 nawe yararangije urumva nawe yashyize muri jomera kushyize muri jomera akavuga ati ashobora kuba agakubita akavuga ati umwanzi ashobora kuba akorera agakubita akavuga ati ibi niba ashobora kuba bashuka agakubita akavuga ati manzi icyo ari cyo kiboshye akarimbura ashobora kuba mwene n'abantu bazumva iki kiganiro kugira ngo byose byabaye ku manywa y'ihangu nta kintu cyabaye n'injoro twanyujije mu migani twasubiye inyuma kugira ngo twongere turebe tunashimira Imana niba iyi ntwaro yaba yaravuyeho itaravuyeho rero ko yavuyeho asubwo yari gusigara oya uyu murashi niba azi ubwenge niba ashobora kuba yaravuze ati uwo twari dutegereje n'uyu noneho akabaretse akazinga intwaro akisubirira mu kigo akavuga ati uyu niwe twashakaga abandi bose ntazagera akagaruka ntazagera bizi ariko turebye igihe gishize n'umwuka uriho twavuga tuti kabisa yaragiye kuko abantu barabanje barakomera mu ntangira abantu zibarahanura kuba rero atararokinze ngo arase reka twizere ko Imana iduhaye agahenge ubu se karahari ariko basangaga karahari kuko iyo urebye nyine buri hari igihe cy'umutekano rega iyo urebye mu bintu biriho byari byose wumva ko hari umwuka mwiza muri ADPR nubwo kandi noneho ugira ngo buriya ariko kugira ngo n'aba bantu bose iyi ntwaro yarashe utsayi yakuyeho paruwase hafi 300 abashumba bajya kwicara mu rugo abagabo 300 bambara amakositimu bafite n'amapikipiki bagenda akuraho indembe 5 abashumba bajya kwicara mu rugo nyine ndi kukubwira ubundi uwakoze ibintu byagakwiriye kuba bituma habaho n'umwuka uri danje wamurasha kongera bisobanuye ko iza yakimara kugeramo uyu murashi ashobora kuba yarahise asubiza inkota mu rwubati akavuga ati tayari kuko guhagarika abashumba 300 hafa ukongeraho abo turere ukongeraho abapasitoro n'abarimu hafi 1800 ibi bintu bundi ngira ngo ni ibintu byashoboraga no gutuma habaho n'umutingito muri ADPR bigaragara ko rero bishoboka ko Yohana umubatiza yatumye kuri Yesu bwari mu gereza aramubaza ati ni weho dutegereje ati cyangwa hazaza undi Yesu aramubwira abwira intumwa ze ati nimugende mumubwire ibyo mubonye ati impumyi ziri guhumuka zirema biri kugenda bipfa amatwi biri kumva kandi abakene bari kubwirizwa ubutumwa bwiza biranashoboka ko rero uwo twari dutegereje ari uyu akaba yarabonetse none bipfa amatwi bikaba byarumvise ibirema bikaba byarahagurutse abakene barimo kwigishwa bakaba bari kwigishwa ubutumwa bwiza n'impumyi zikazire zarakize gute Tereza urabona umuntu wafataga Samuel akamugwanya avuga ngo Samuel ni umunyabyaha yari impumyi yari impumyi ariko zikari byo impumyi zarahumutse noneho rero Yohana yaravuze ati wo twari dutegereje n'uyu cyangwa hazaza undi mu mutuba rero wari utegerejwe ngira ngo abantu zobe baragiye bagenda bahanura nubwo byari imeze gutya akavuga bati ngira ngo Karuranga ajye barazatoya ntabwo ari harundi uzazangira ngo Sibomana ajye barazatoya Imana izanye undi ati Dawidi yavuye mu icamba Dawidi rero ADPR yari itegereje yarabonetse kuko nta nefera pastor Ndayizeye hasigaye umufata amaboko bashumba mufata amaboko badiakoni mufata amaboko ba Kristo sigaye twubake itorero ritarimo ibibazo nkuko nandi matorero ameze mu matorero y'abangirikani mu matorero y'abametodiste mu matorero y'abadivaniste harimo ibibazo nkuko no mu ngo zacu habamo ibibazo cyangwa no mu nda yawe hakamo ibibazo ariko ugenda mu nzira ntawe umenya ibibazo biri mu nda yawe birashoboka ko rero mumfate uyu musaza amaboko uyu mushumba mufata amaboko mumube hafi asigaye harabaye ntihakabe kandi ntibizasubire
kandi banyamasengesho ngira ngo musenga mujye mu mwuka mumenye neza niba uyu murashi atazongera kutwicira. Babirukanye wowe rero urimo kubagarura, babirukanye ubwo bazajya basengera mu rugo. Reka rero dusoreza hano ikiganiro cyacu. Mukande subscribe kuri Byishimo Official n'Impanda TV, ahasigaye mukore like kandi turabakunda, nakagaruka tubagezaho amakuru meza. Aya makuru ni amakuru tuba tugira ngo munishimirega mu munezero wawe muri saro unaseke niba unanadutuka nicyo gitutsi aho kugira ngo kiguheremo buriya ugakidutuka nawe uba ugite nawe worohewe natwe uzarebe iyo tukibonye itutsi natwe duhita tuguhara iki cyagize gute cyatugezeho. hari n'abambajije ngo ariko ngo content ukora ngo ni y'amadini gose none se dukora umupira ntabwo nakina umupira sinashobora politike ngo njye mu Venezuela nuza na Ukraine za filime se washaka, ntabwo nashobora gukina filime. Ubwo rero urumva ushoboye ibyo nshoboye ni ibi, ahubwo mujye mu manama, ahubwo rero bazajya baguhamagara ati kuri za nkuru zawe. Bari abantu rero bampaye amakuru y'abayehova mu biganiro by'ubutangiye kuzabashyira amakuru y'abayehova. Uburyo wari ubizi ko urusengero rw'abayehova buriya abayehova buri rusengero abayehova babubakira insengero ku buntu. Hari umushinga wa Brooklyn wubaka insengero zose zo ku isi, noneho baramuka babubakira urusengero, mwebwe mu rusengeramo mukajya murukodesha amafaranga 1000 gusa y'amanyarwanda ku kwezi. Ntabwo nzi Burundi ayo bishyura no muri Bugande, ariko mu Rwanda insengero zose z'abahamya ba Yehova ntabwo aribo bazibakira, ntabwo ari abaturage b'ujya se barakodesha igihugu. Projet ya Brooklyn ni umujyi wo muri Amerika, ni hamwe mu hantu hakomeye na Watch Tower abayehova bakorera. Ubwo rero hari umuryango ukorera Brooklyn niwe wubaka inzu z'ubwami zose ku isi, baraza bo bakubaka. Icyo abantu bubakirwa bashobora gukora imirimo yabo y'amaboko, niba uri nk'umuyede ukajya gutanga amaboko, niba uri nk'umufunduka bajya gukora umubyizi, ariko niyo badahari batanga amafaranga bakagura amatafari bakagura ibintu byose. Nuko mubona leta ngo ushaka insengero zigezweho, Brooklyn ishatse yazikubaka amagorofa mu gihugu hose y'abahamya bafite amafaranga. Yehova yabahaye umugisha, noneho bamaje kubaka rero urusengero abari bake ubagiye kuzabaza ububakira umwe ngo cyari kinyamanza kingana n'icyari cy'intuza cy'inuma. None bubaka insengero no kubera ko n'abahamya baba ari bake, ariko uko abahamya baba benshi ubona yuko bakorega station bakagura. Byose bikorwa na Brooklyn. Noneho abo baje byacu genda wiririra, noneho barangiza abantu basengeramo bakajya bateranya 1000 ku kwezi. Cyonyine cyangwa umuntu atanga 1000. Reka da inote y'1000 y'amanyarwanda ntabwo ageze no kuri dolari bakayohereza. Ubwo iyo ni inkode, ubwo ni umugore ariko ubwo nibyo sawa. Ese amakuru wari uyazi? Reka da. Ubwo rero twe muduhamakuru murumva nk'abashumba b'amatorero mushobora gukora organisation nziza nk'iyi ngiyi, aho usanga itorero rifite abakristo bakize riri mu mujyi, ariko ugasanga abakristo bajyo b'inyamasheke ntibafite aho guterana intebe zo kwicara. Kuki hatabaho Kigali yubaka insengero, abakristo b'i Kigali bakize bakishyira hamwe bakaba bakubaka insengero z'itorero runaka, ku buryo bagira gute, ku buryo baba Kristo nabo bajya gusenga bakagubwa neza. Buriya nta muhamya ujya mu materaniro ahangayitse, ntawe usabwa amaturo, ntawe ugira ibindi bintu asabwa. Mu rusengero rw'abahamya imirimo ikorerwamo ntiwajya gusabamo ibindi bintu runaka cyangwa izindi komunike. Ni umurimo wo kuramya Yehova gusa no kumuhimbaza bumva ijambo ry'Imana ry'inkuru z'ubwami bwa Yehova. Bare batarama baremewe cyane. Imana ibaho turabashimiye rero mwese abadukurikiye kuri Byishimo Official Impanda TV. Muhabwe umugisha n'Imana, ibiganiro byacu nakagaruka. Ngiye ni Byishimo Official. Ciao ciao.